bamwita Shema. Numusirikare. Yari? Numusirikare. Oya nani uniform yari yambaye civile. Bamushize mu kiraro hari amusi y'ibintuza y'ibiborodiri. Nimwo bamukuye. Na gikomere arafite se ko urebyo bamunize ko nahantu nta mfite igikomere. Urebyo bamunize. Aha mubona mpagaze ni mu karere ka Gatsibo ni mu murenge wa Kabarore ni muri santere ya Kabarore ni ku gahanda kerekeza cy'inteko aha ngaha niho nyakwigendera yaje gusangwa muri rigore bamwe mu baturage twahasanze bavuze ko nyakwigendera bari bamuzi dore ko yaranasanzwe akora umwuga w'umutekano aho yabarizwaga mu ngabo z'igihugu abaturage bavuga ko bahageze mu gitondo bagasanga ari muri rigore yamaze kwitaba Imana ariko iruhande rwe ngo hari hateretse umuti wica nkuko bari kubigarukaho yewe nahageze mu gitondo nsanga abantu barahuruye ndavuga inise abantu uko hari aho ngaho babategereje iki turebye dusanga bari gukuraho ibintu zari kubiterura mu kureba tubona umuntu uryamyemo noneho basanga yari yitwikirisha uko yakaryamye neza kandi urabona yuko umuntu ari umuntu yari umuntu yahuye ubona akarwana n'imbaraga ari nko gusamba naho ndi we yararyamye neza yiyoroshe ishati yoroshe mu maso noneho hari n'ibiparo bya biri muri impande noneho n'umuti w'inka ubwo rabikoze bari barimo bajijisha ariko urebye nta umuntu gusamba bari kubitamo ko nta nubwo yakiyoroshe ngo aryame neza nk'umuntu wageze nko mu rugo barampamagara barambwira bati waje ukajya kureba umuntu wapfuye uri hariya bishe ndetse bamwiciye hehe ni rero ibintu byo guhurura ntago njya mbikunda ndabyihura ndagumye ndabyicisha mu kandi kanya gake mbona agapita wacu araje atari ko kuki utagiye kureba umuntu wiciye hariya yepfo wenda ko wamumenya ntari kureka njyewe njye kureba mpura n'umukecuru Gatarina niruka ati ko wiruka ujya ntindimo kujya kureba umuntu wapfuye yepfo hariya ndaza mpageze ngeze hano bahita bambwira ngo ni Shema mpita nsubira inyuma nta bindi bintu nabonye sinanamubonye sinigeze mubona ndamuzi turaturanye ni umusirikare yari mu kiruhuko yari yaje mu kibari yari ari mu rugo ari mu kibari ubwo rero ukuntu yaba yageze aha ntabwo mbizi ariko ikigaragara umuntu bamwishe bamuzana bamushyira muri biriya bisima kuko urabona bino bisima babishyize ejo bundi nini imodoka zabishyiragaho nta kuntu umuntu yakiyahura acengere muri aba bintu aryamemo neza rero icyagaragaye urabona ko ni abantu bamwishe nubwo ari kuvuga ngo yari ari mu bubari ariko ni abantu bamwishe bamusesekamo ni umuti w'inka bamusanze bamushyize hejuru ariko ntago umuntu yakiyahura ngo asesere muri kiriya gifosi aryamemo neza ntago bishoboka nuko baje guha nyine famiye mukuru we na se baje bavuga ko yari umusirikare bahamagara Gabiro baraza basanga n'ubundi ni umusirikare wabo bamwe mu baturage twaganiriye nabo bakomeje kugaragaza ko muri aka gace hakunze kumvikana urugomo ndetse uyu muturage ko atari n'uwa mbere upfuye ndetse by'umwihariko bagasanga umurambo we iruhande hateretse umuti akaba ari ikibazo bavuga ko umunsi ku wundi gikomeje gufata indi ntera muri aka gace batuyemo ariko iki kintu kiri kugaragara ari abantu bari kugenda bari kubategera mu mayira mbega ubwicanyi bwo bumeze nabi aho ubwicanyi bumeze nabi barimo kuduhohotera ni nk'ubu hari hakurya muri uyu murenge hari umugabo bafashe baramutemagura baramukubita uwo mugabo amaze igihe kirekire yivuza ikiziguro n'ubu ngubu yabuze ahantu abarega kandi barabafunga bakanabafungura ntabwo bafunga ngo bakatire barongera bakagaruka ni ukuvuga ngo mudushakire ubuvugizi mudushakire uburenganzira nta gaciro tugifite nk'ikiremwa muntu wajya ntabwo turi abanyarwanda wajya ntabwo dufite ubuyobozi kuki duhohoterwa ntiturengerwe ubundi badushakira ubuvugizi bashyira amahondo y'imyuga bashyireho ubuyobozi bukaze kugira ngo turengerwe hari umugabo twakoranaga mu gakiriro bamufatira kinteko nawe yapfuye ikintu rero barimo gukoresha ni ukuniga abantu bakavuga yuko bishwe n'imiti uyu yabaye wa kabiri undi twamushyinguye mu Bugesera kwa Kangaira kwa gatanu rero n'uwo nguwo nawe baramwisha bamaze kumwica bavuga yuko yiyahuye twarenze tuva ahangaha umurambo wa nyakwigendera n'ubundi inzego za gisirikare ziwutwaye bamwe mu babyeyi be cyangwa se ababanaga na nyakwigendera bavuze ko yari yaturutse mu rugo ku munsi w'ejo ababwira ko asubiye ku kazi kuri ubu ngubu amakuru bafite akaba ari uko nyakwigendera yitabye imana gusa ariko nabo babwiwe ko ikindi bazakimenyeshwa ndetse by'umwihariko amwe mu makuru twabashije kumenya ubwo twari turi muri aka gace ni uko hari bamwe mu baturage bari batangiwe gukorwaho iperereza by'umwihariko abaturiye muri aka gace
cyane cyane biganjemo abakora umwuga w'ubucuruzi bacuruza utubari dutandukanye. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Uyu mubyeyi witwa Muhimpundu Maria iyo mubaje ikibazo afite dore cyakwakiriza. Njye naramubaje arambya ngo uwo uzajya kuregera hehe. Naye ndavuga nti nzashaka inomero z'abandi babasumbukirije bandengano. Akomeza avuga ko yagiye ku isoko nk'abandi arangura umuceri udatonde bite mu putano, kuko umunyamakuru wa BTN TV yasanze uyu muceri ucuruzwa mu isoko rya Muganza. Ageze mu nzira awamburwa n'umukozi ushinzwe ubuhinzi muri koperative ya Nyakabuye. Ndu muri ya mwana wanjye mutuma umuceri mu isoko. Mutumye umuceri mu isoko arawugura, byari ibice bibiri arimo agace k'ubururu. None amaze kugura awushyereza umukarasi, umukarasi arawuzamura. Mukarasa amaze kuzamura ageze imbere ya koperative ahantu hari imashini baba baramufashe. Mukarasa aravuga ati njye nubwo mumfashe uyu muceri ntagari uwanjye, ni uw'umubyeyi w'Inyakabuye. Uwo mugoronome yahise afata uwo muceri arawufotora ngo awushyira ku rubuga. Aho nze ndavuga ati ese kubera iki mushyira ku rubuga, ko nawuhaye mu isoko kimwe n'uko abandi bahaha mwawufatiye iki? Arambwira ngo nta magambo yanjye ntuzagenda ndegera aho nshaka. Nanjye njya mu isoko nk'umuntu utunzwe n'uko ndeya nyine ngahura ko gace nkamuna ikindi kintu ngatanga na mituweli, nkaba nabasha no gutanga amafaranga y'umunyeshuri, noneho nkaguza noneho nsokasokamo n'imyumbati kuko nari mfite inzara ya byose irangira imyumbati n'uwo muceri nabyo arongera arifa. Ndavuga nti njyewe igisigaye ngiye kwiyambaza abandi bantu basumbiriza inzego aka karengane, niba umuntu yahaye mu isoko bakawufata nzamenye nyine aho bihereye. Mu isoko barasora, basora babusandaje mu isoko ngo nyine ngewe mbizi ndi umuhashya, arije nsanga uteretse nkagenda mpimura ku bantu bawushota. None se ko hari benshi bawutambukana nubwo ntabambazi, n'ubu ngubu kuri moto turatambutse nkibaza ngo nge naba ndi kuzira iki. Akomeza avuga ko yasiragijwe n'ubuyobozi cyane kuretse umuceri harimo n'imyumbati byose yarabibuze. Icyifuzo cyo nuko yasubizwa umuceri ndetse n'imyumbati kuko atabyibye, ahubwo ngo yabiguriye mu isoko. Goronome yarambwiye ngo nzajya kuregera aho nshaka ngo ntacyo mvuze. Ucuruzwa mu isoko, njye nari naguriye mu isoko. Ntihagira umuturage baza bakagaragaza ko nari namuguriye, nzaba narabeshye. Icyifuzo cyane ni uko bansubiza ibyanjye kuko uriya muceri nawuguze mu mafaranga nagujije itsinda. Mu itsinda nyine birasaba nyine gutanga inyungu, kandi ngatanga inyungu z'ibyo nambuye. Umuceri wari ufite agaciro k'amafaranga angahe? Uwa mbere nari nawuguze 45,000. Uwa kabiri nkugura 41,900. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakabuye Kimonyo Kamari, mu butumwa bugufi yohereje BTN TV, yavuze ko iki kibazo ntacyazi. Yagize ati ntabwo icyo kibazo nkizi. Umuyobozi wa koperative y'abahinzi b'umuceri mu murenge wa Nyakabuye Isingizwe Jean Dodier avuga ko uyu muturage ari wabuze ngo ahabwe imyumbati ye, icyakora ngo asobanure naho yakuye umuceri. Kugendera ku mabwiriza n'amategeko, ariko uwo mukecuru nubwo yabibabwiye gutyo ni muri ba bandi bagurisha imiceri yo mu isekuru rwose muri bwa buryo butemewe. Ariko aho bayivana urumva hari niyo twibwa ku mbuga z'abahinzi twatangiye gutinda kuko murabizi ko umuceri ugurishwa byagiye bigorana. Yego. Kubera ko nta n'ubwo wemerewe kujyana umuceri, urumva byonyine kuba atanawuhinga no kuwubona urumva ni ikibazo kiba kigoye. Ariko iyo tunayifashe mu kugira dukurikirane, hari n'igihe umunyonzi ahita awutereka akiruka tukanategereza na nyir'ubwite tukamubura tugira turebe ko twabona n'amakuru. None iyo wabuze ngo aje kureba umuceri we? We ntabwo yigeze aza kugira ngo anahabwe n'imyumbati nyirizina iyo yari irimo aho ngaho. Uya we niyo yaza twebwe atubwira aho yawuvanye umuceri, kuko hari n'igihe yaba iri mu yo twibwa. Noneho ngo tukanamenya nubwo n'uburyo tunakurikirana amakuru neza ku mbuga. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Rusizi. Aba ni bamwe mu banyamuryango ba koperative Kopewe mu ikorera umurimo w'ubworozi bw'amafi mu rugomero rwa Cyunuzi ruherereye mu murenge wa Mushikiri uwo mu karere ka Kirehe. Iyi koperative yabo ngo babona nta terambere izabagezaho kuko ngo abayoboye bose basarurira mu mifuka yabo. Aba banyamuryango b'iyi koperative bakaba basaba ko habaho ubugenzuzi bw'imari kuri komite ishinzwe umutungo, kandi ngo kuva iyi koperative yabaho nta gikorwa na kimwe irakorera abanyamuryango bayo, yewe ngo habe na mituweli yigeze batangira. Bakaba batabazobezwa akarere kabo ka Kirehe ku
kubafasha muri iki kibazo ariko kubwo umutekano wabo birinze ko twabagaragaza igihe twatunganyaga iyi nkuru iki kiyaga batangira kugikora bayitangiye 2010 kuva batangiye kugikora kuva bagikora kugeza izi saha kibafashije iki kuva bagikora kugeza izi saha uko bitewe n'ubuyobozi bwagiye bujyaho bagiye bugira imikorere mibi ntabwo ubuyobozi bwagiye bujyaho bwagize icyo mariya abanyamuryango gute no kuvuga ngo twumvaga bavuga ko bashyizeho abantu bo kuroba ariko kikiyoborwa n'uwasimbuye wabanje habanje umudamu witwaga Agata avuyeho ntabwo yamazeho n'igihe kirekire asimburwa n'uwitwaga Mungwara Karama Samuel ariko Mungwara Karama Samuel agiyeho ajya kuvaho hariho miliyoni enye niba miliyoni imwe n'ibihumbi 430 muri konti kuri konti ariko kugeza ubu avuyeho asimburwa nuwitwa Rufredi we agiyeho ntabwo izo miliyoni zagiye ziyongera ku buryo iyo miliyoni yagiye yongera ku buryo bugaragara ahubwo bavuga ko bakoze ingendo bagakuraho urebye ubu kuri konti nta na miliyoni ebyiri zihari kuva icyo gihe kugeza ubu iyo koperative irimo no kuvuga twumva ngo bashyizemo abantu bo kuroba ngo bakodesheje ngo abaroba ariko tugategereza ko hari umusaruro wagira icyo umarira abanyamuryango ntitubone kugeza ubu nta n'ubibatangira ntabwo iragira uwitangira mituweli ntiragira ikindi kintu yagaragaza gikorwa cyakora ubwo buyobozi bw'ubu bwaje kuvaho hashyirwaho undi witwanze Imana François niwe uri gukora ubu icyo nasaba leta cyane cyane nasaba yuko hakorwa ubugenzuzi bw'ukuntu bagiye binjiza umusaruro cyaga cyacu cyaga cyo kiri mu rwego rw'uko bazamuraga abaturage bahegereye noneho ku buryo byari uburyo bwo tubona umusaruro ugafasha imirire y'abana ubundi iyo bazaga bakoreshaga ubutimba ariko hakabaho n'abandi bashobora gukoresha indobani bitewe n'uko bashakaga ubwo itangazamakuru ryacu ryamaraga kumva ikibazo cy'abaturage twese tuvugana n'umukozi w'akarere ka Kirehe ushinzwe ubukungu n'iterambere Bwana Modeste Nzirabatinya yatumugeze ikibazo cy'abaturage ndetse tunamubaza icyo bagiye kubafasha mu butumwa bugufi yaduhaye yadutangarije ko iyi koperative azayisura maze bakarebera hamwe uko iki kibazo bafite cyakemuka iyi koperative ikopewe mu ikorera umurimo w'ubworozi bw'amafi muri uru rugomero rwa Cyunuzi ruherereye mu murenge wa Mushikiri ikaba yorora ndetse ikanacuruza amafi muri iki kiyaga cy'urugomero rwa Cyunuzi ikaba ngo ifite abanyamuryango basaga 50 bose ngo bakaba bari biteze ku izabafasha kwiteza imbere ariko ngo bakaba ntacyo bayibonyemo aho batabaza ubuyobozi bw'akarere kabo ka Kirehe kubafasha mu bugenzuzi bw'imari kugira ngo barebe ko hari icyo babonamo Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda.